kwita ku magara yawe ni inshingano zacu. Abakunzi bakunda ubuzima health care, tugarutse twongeye kubaganirira ku nyunganiramirire yitwa CordyActive. nawe urumva harimo ijambo active, hari ifite ibintu byinshi ikora. CordyActive ni inyunganiramirire ikomoka mu Bushinwa kandi yizewe ku ruhando mpuzamahanga. Iyi CordyActive cyane izwi nk'Abayapani, nibo bayikoresheje cyane. Izwi mu bihugu bya Aziya, niko bakunda kuyikoresha kuko bakunda kugira ibibazo bitandukanye. CordyActive ni umuti ukomoka ku kimera cyitwa cordyceps, kandi iyi cordyceps ikorwa mu bintu bimeze nk'ibihumyo ariko bitaboneka muri Afurika, bitaboneka ahantu ahariho hose uretse ku mugabane wa Aziya. CordyActive rero ni umuti mwiza, niyo Western medicine bakoramo iriya miti yitwa CordyCap ikomoka ku kimera cyitwa cordyceps. Cordyceps izwiho kuvura indwara asima, sinezite, bronchite, tuberculose no kuzamura ubudahangarwa. Cordyceps nanone izwiho gufasha prostate. Cordyceps ifasha imyanya y'ubuhumekero, ndavuga ibihaha, abantu bagira infection pulmonaire. Cordyceps ni nziza cyane kuko hari igihe ibihaha byarajemo amazi. Iyi cordyceps militaris capsule irihagije, umuntu uyikoresheje ahumeka neza, aresipira neza. Ndavuga ku bigendanye na système respiratoire ubye appareil respiratoire. Umuntu wagize ibibazo bya appareil respiratoire akenshi na kenshi dufite ibibazo by'abantu bari muri bomboni muri iyi minsi bafite ibibazo by'ubuhumekero. Umuntu ugira crise ya asima yaza gufata iyi CordyActive. Yo bivuze ngo mpamvu navuze ko ngo ni cordyceps militaris kandi ikaba CordyActive, iyo igeze mu mubiri yo ihita ikora ako kanya nta gutinda, niwo mwihariko wayo ifite. CordyActive na antitumeur igihe ibihaha byatangiye kubyimba, byatangiye kuba inflammé, gutukuriza, ndetse igihe umwuka utari gutembera neza mu miheha igeza umwuka mu bihaha, ndetse amasinisi n'amabronchiole igihe yatangiye kugira ikibazo, yatangiye kubyimba, gutukuriza, icyo gihe iyo myanya y'ubuhumekero yatangiye gufungana, watangiye kumekinga shoko warwaye asima, sinezite, bronchite n'ibindi bice by'umubiri by'ibihaha bitandukanye, wagana ivuriro Kunda Ubuzima Health Care tukaguha CordyActive. Irahari ku bwinshi kugufasha kuvura indwara y'ibihaha, asima, sinezite, umwingo, tuberculose, bronchite n'izindi zifata imyanya y'ubuhumekero, harimo nka infection pulmonaire, ibihaha byarajemo amazi. Icyo gihe ngwino tuguhe CordyActive capsule na antitumeur. Ndetse iyi CordyActive capsule yoza ibihaha, imyanda yose igashiramo. Abantu banyoye itabi bakarinywa igihe kirekire, ibihaha byarajemo nikotine, wakoresha CordyActive. Ni umuti mwimerere ukomoka ku bimera, ukura nikotine mu bihaha, ukuraho ingaruka mbi zo kunywa itabi. Kandi iyi CordyActive by'umwihariko nayo igira uruhare mu gusana uturemangingo tugize umwijima. CordyActive ifasha ku mpyiko, abantu bagira ikibazo cy'impyiko. Cordyceps ifasha ku mpyiko ku rwego rwo hejuru, ituma impyiko ziyungurura imyanda ndetse zikabasha gukora neza. Kandi tuzi ko impyiko ku munsi ziyungurura litiro 150 z'amazi. Wambaza ngo litiro 150 z'amazi zivahe umuntu yabasha kuzima? Umubiri ubwawo wikorera amazi, kandi abashakashatsi bagaragaje ko kuri 45% umubiri ugizwe n'amazi. Niyo mpamvu CordyActive ifasha umubiri, igafasha impyiko gukora neza. Impyiko muri imisi zose kwangiza abantu, cyane cyane ko ibimenyetso biranga umurwayi impyiko no kubyimba ibirenge,
rimwe na rimwe ndetse no kwihagarika bikanga bitewe ko impyiko ziba zagize ikibazo, waza muri Kundubuzima Health Care tukaguha CordyActive ikakuvura impyiko, igafasha ibihaha kuri bronchite, asima ndetse na tuberculose na bronchite, n'abanafite ikibazo cya diaphragme, ibintu by'ibicamakoma. Iyi CordyActive iragufasha ndetse inafasha n'ubwonko. Iyi CordyActive tuyifata nka antibacterial, antibiotique, antidouleur, anti-inflammatoire, antifungus. Ni umuti mwiza ku bantu bafite ikibazo cya infection thoracique, bafite ikibazo cya infection yo mu gituza, babara mu gituza, koresha CordyActive ijye gukora ibitibyo byose bikubangamira, ubundi asigaye ubundi ugire ubuzima bwiza. Ukeneye CordyActive waduhamagara kuri 078 56 86 68 2. Subiremo 078 56 86 68 2, cyangwa ukajya kuri website yacu ni wa3kundubuzima.rwa, cyangwa ukajya kuri channel yacu ni Kundubuzima Health Care, kandi waduhamagara aho uri hose twayikugezaho. Kundubuzima Health Care, ivuriro Kundubuzima Health Care, dukorera mu Mujyi wa Kigali. Kwita ku magara yawe ni inshingano zacu.